Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si yasashimwe ndabasuhuje mwese abakurikiye Kwizera Yesu TV Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Tugiye kumva ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cya Luka cyangwa se ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya gatanu umurongo wa gatanu n'uwa gatandatu haravuga ngo Simoni aramusubiza ati Databuja twakesheje ijoro dukora cyane nyamara ntacyo twafashe ariko kuko bivuze reka zijugunye babikoze bafata ifi nyinshi cyane ndetse ishobora zabo zenda gucika nibyo jambo tugiye kuvugaho n'aka kanya reka dusenge Imana Mwami Yesu ni ijambo ryawe ndakwiza kugira ngo uze urisobanure kandi buri wese uzaryumva buri wese uryumva agira ikintu avana mu kiwe cyo ku bugingo bwe kandi kimufasha mu rugendo tujya mu ijuru mu izina rya Yesu amen. Aha ngaha aya magambo ni amagambo Simone yavuze abwira Yesu. Simone aramusubiza ati databuja twakesheje ijoro dukora cyane nyamara ntacyo twafashe ariko kuko bivuze reka zijugunye we n'inshundura nyine ngo babikoze bafata ifi nyinshi cyane ndetse inshundura zabo zenda gucika. Iri jambo ni ijambo Imana yashyize ku mutima kugira ngo nganire namwe cyangwa se Imana igire icyo twigisha twese hamwe. Petero aravuga ngo databuja twakesheje ijoro dukora cyane. Urumva iri jambo ryavuga na Simone ni ijambo rikomeye cyane kuko ryavugaga n'umuntu w'umurobyi uteye ubwoba mu bintu byo kuroba. Simone yari amenyereye cyane izina iriya nyanja, yari umurobyi wakabuhariwe, yari umurobyi ufite experience cyane mu kuroba amafi aho ngaho muri iyo nyanja. Noneho abwira Yesu ko ngo bakesheje ijoro bakora cyane, ntabwo gukora gusa ngo bakora cyane ariho cyane nabwo mbese ngo nta bavuga ati twakozeho ubwabaga ntacyo tutakoze nta amayeri yose yo kuroba twayakoresheje ubwenge n'imbaraga dufite twabikoresheje twakoresheje experience yo kuroba dufite twabikoresheje ariko twananiwe gufata ifi kuko navuga ngo nyamara ngo ntacyo twafashe bigaragaza yuko nta fi n'imwe bafashe. Ibi bintu biteye ubwoba kandi biteye no kwibaza ukuntu ntashobora kuroba nubwo waba uri umuswa kuyamura ijoro ryose we gufata ifi n'imwe ni ibintu bidasanzwe nabyo. Noneho abangaba bavuga ko batabonye ifi n'imwe ni abahanga mu kuroba amafi. Bene data ngira ngo mbabwire ko Yesu ashaka kuguha amafi arabanza kureka ko nta n'imwe wafata kandi koko ntuyi nayifate. Ariko iyo Yesu ashaka gukora igitangaza abanza kureka ko wowe nta bushobozi ufite mu by'ukuri. Igitangaza se ni iki? Igitangaza ni iki? Ni igihe hakozwe ikintu kirenze ubushobozi bwa muntu. Igitangaza ni igihe hakozwe ikintu, Imana ikoze ikintu kirenze ubwenge bw'abantu. Igitangaza ni igihe habaye ikintu kidasanzwe kibaho mu buryo busanzwe. Noneho aha ngaho Yesu yaje asanga abantu bakoze ijoro ryose kandi bazi kuroba ubundi mu by'ukuri bazi kuroba kandi bari kuroba mu masaha yo kuroba kuko ubundi amasaha ya nijoro niyo masaha yo kuroba ubundi abarobyi ntibaroba nijoro
bacana amatara agenewe none amafi akaza kwikira urumuri agafatwa nyine mu munshundura kuko abari nijoro urumuri rutuma amafi nyine abona ibintu bidasanzwe akaza kwikira urumuri akagwa mu munshundura agafatwamo ntabwo bakoma nk'ubundi mu buryo muri kiriya gihe niko bimeze ubu se yenda kuba bashobora kuroba yenda kubera amajyambere yaje ariko ubundi kuroba byakorwaga nijoro none amafi agafatwa mu nshundura nijoro akurikiye urumuri rw'amatara abarobyi babaga bacanye bakongeje noneho Yesu rero we yaje atari nijoro ni ukuvuga ngo Yesu yaje mu gihe kitari cyo kuroba kandi Yesu yaje mu gihe hari ibimenyetso bikomeye byerekana ko nta mafi ari kuboneka Yesu azatitaye ko nta mafi ari kuboneka kandi Yesu azatitaye ko atari igihe cyo kuroba Yesu we aza aje gukora igitangaza bigaragaza nyine ko Yesu ari Imana nta wundi wakora ibingibi uretse Imana ninde waroba mu gihe amafi atabonetse akayabona ninde waroba ku manywa abandi waroba nijoro kandi agafata amafi ibyo ngibyo bikorwa na nyine ububasha Yesu we yaje nyine kuko akora nk'Imana noneho Petero we mu ntege nke ze cyangwa se mu mitekerereze ya kimuntu we abwira Yesu ikibazo bahuye na cyo aravuga ngo Petero aravuga ngo twakesheje ijoro dukora cyane nyamara ntacyo twafashe iri jambo rikurikiyeho ndashaka kurivugaho ikintu ndi kuribonamo Petero arakomeza ngo ariko kuko bivuze reka nzijugunye mu by'ukuri iri jambo Petero yavuze aha ngaha yarivuze amaze kumva Yesu yigisha kuko Yesu ahabanziza aha ngaha yasabye ko batsura ubwato ho hato bukava ku nkombe ngo akicara nyine muri ubwo bwato akigisha abantu mu by'ukuri uko Yesu yigisha abantu ntabwo abantu batubwiye ibyo ari byo ariko byose Yesu yabwiye ijambo ry'Imana kandi ababwira iby'ubwami bw'Imana ntegereza ko mu magambo Yesu yavuze yigisha abaziza aha ngaha dusomye nonaha Petero yatangiye kubona ko ari imbere y'umuntu udasanzwe yatangiye kubona ibimenyetso byerekana ko ari imbere y'umuntu utameze nka we kuko aha ngaha yavuze ngo ntabwo twafashe koko ariko kuko ubivuze reka nzijugunye kuko bivuzwe nawe kuko nkuko nakuvuze wigisha kuko ari wowe ubivuze wasanga ari ikintu kiri buvemo nkurikije ukuntu numvise wigisha nabonye utari umuntu usanzwe bityo rero kubera iyo mpamvu kubera ukuntu nakubonye wigisha n'ukuntu natangiye kubona ko ndi imbere y'udasanzwe kandi ukaba uvuze ngo tujye umwishundura icyo kintu reka tugikore kuko ntibivuzwe n'undi muntu ni wowe ubivuze kandi uko nakumvise wigisha reka mbikore ahubwo rwose vuba vuba ukibivuga kuko ari wowe ubivuze reka nzijugunye kuko ndabona hari ikintu kiri buvemo nuko ngo babikoze bafata ifi nyinshi cyane ndetse inshundura zabo zenda gucika babikoze urumva bumviye icyo Yesu avuze bumviye Yesu yavuze ati mujugunye inshundura murobe Petero we yisobanuye nyine ko bakesheje ryose ijoro ryose bakora cyane ariko ntibabone ifi n'imwe ariko amaze kubona ko ubwo ari Yesu bivuze ko wivuzwe n'uwo muntu atarasanzwe yumva yigisha atarasanzwe azi mu by'ukuri neza akurikije ukuntu amubonye yigisha ukuntu yumvise yigisha Petero ngo
aravuga ati reka ugara wivuze reka tuzijugunye ngo babikoze rero babikoze barumviye iyo Yesu avuze ngo kora gutya jya ubikora kuko Yesu afite ububasha afite ubushobozi bwo kubyaza umusaruro ikintu cyari cyananiye abandi Yesu afite ubushobozi bwo kuzamura amafi mu nyanja mu gihe abantu bari bijoro ryose bayabuze babuze n'imwe Yesu afite ubushobozi kuko igitangaza ahantu batanu batatekereza ko cyava cyangwa se cyaboneka Yesu afite ubushobozi bwo guhindura amateka y'ubuzima bw'umuntu Yesu afite ubushobozi bwo kudurumbanya inyanja ikazana amafi aho yari yihishe akavayo Yesu afite ubushobozi bwo kuroba ku manywa abandi bantu bari ijoro kandi bigakunda Yesu afite ubushobozi bwo gutegeka ibyaremwe byose bikumva n'amafi arimo yemwe bantu b'Imana mwubahe Yesu mwumvire Yesu ahangaha ngo babikoze iyo batabikora se byari kugenda gute iyo batabikora ntabwo bari kubona ifi kuko mu by'ukuri bakoze ibintu binyuranije n'imyumvire yabo baje mwishundura mu nyanja mu gihe cya kumanywa bitasanga bikorwa badasanga bikora gutyo barwe nshundura mu gihe bazi ko nta mafi ari kuboneka ariko kuko ari Yesu wabivuze bati ubwo ari wowe ubivuze kuko bivuze reka injugunye kuko bivuze mwene data kuko Yesu avuze sinzi icyo Yesu yakubwira muri iyi minsi sinzi icyo Yesu yakubwiye muri iyi minsi sinzi icyo ijambo ry'Imana rigusaba gukora muri iyi minsi vuga uti kuko ijambo ry'Imana rimbwiye gutya reka jugunye utitaye ku bibazo jugunya inshundura utitaye ko ari ku manywa jugunya inshundura utitaye ko nta mafi yabonetse jugunya nk'uko Yesu abivuze jugunye nk'uko Yesu agutegetse kuko ngo babikoze ngo babona ngo bafata ifi nyinshi cyane ndetse inshundura zabo zenda gucika babikoze bene data umvira ijambo ry'Imana n'ubutasobanukirwa umvira icyo ijambo ry'Imana rigusaba no gutabyumva kuri icyo Yesu agutegeka no gutasobanukirwa umvira ubushake bw'Imana no gutamenya impamvu yabyo ba mu buzima ni gutegeka kubamo no gutasobanukirwa impamvu yabyo baho nk'uko Imana ibishaka no gutamenya impamvu yabyo kuri ibyo Yesu agutegeka no gutasobanukirwa impamvu yabyo ngo babikoze bafata ifi nyinshi bumviye bakoze ibyo Yesu ababwiye yo Yesu avuze ntukajye ubanza gushaka gutekereza cyane no gufilozofa no gushyira mu bwenge cyane kuko iyo batekereza ntibari kuzijugunyiza inshundura bakavuga ati ni ku manywa uyu muntu ubanza yasaze ariko ntibashatse gutekereza ahubwo barumviye ibintu by'Imana ijambo ry'Imana risaba kumvira ntabwo risaba rezo numva no gutekereza no gushyira mu bwenge no gufilozofa ntabwo bijyana no bisaba ngo wumvire ijambo ry'Imana use nkaho mbese use nkaho wibagiwe cyangwa se wibagije imitekerezo yawe wumvire icyo Imana ivuga hanyuma utegereze icyo Imana igiye gukora nyuma yo gukora ibyo gusabye ngo babikoze bafite ifi nyinshi tujye gusenga Imana mwene data kora icyo Yesu agusaba gukora wumvire ijambo ry'Imana icyo Imana igutegeka muri iyi minsi si nkizi icyo Imana igusaba mu buzima bwawe muri iki gihe si nkizi icyo Imana igutegeka muri iyi minsi ntabwo nkizi ushobora kubona yenda n'ibintu bibangamye ugereranyije n'uko ibintu bigomba kuba bikorwa mu buryo busanzwe ariko aho ntwatinde ngo bajugunye ngo kuko bivuze reka njugunye iyo Yesu avuze kuko Yesu abivuze kuri ibyo gusabye wishaka gushyira mu bwenge bwawe no gushaka kuanaliza gusesengura no kugira gute kuko ngo babikoze bafata ifi nyinshi iyo batabikora ntabwo bari gufata ifi ariko kuko babikoze bafata ifi nyinshi kuko bumviye kuko ari Yesu wabivuze barumviye kandi bafata ifi nyinshi mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe abarobyi barumviye Petero ati kuko ubivuze reka nzijugunye Petero yashingiye ko ari wowe ubivuze ajugunya inshundura kandi ngo amaze kujugunya inshundura ngo bafata ifi nyinshi cyane byerekana yuko habayeho kwizera ijambo ryawe habaho no kumvira icyo uvuze habaho no kukumvira
ibi byabyaye umusaruro yuko amafi yabonetse kandi ari menshi cyane kubera ko bumvise ijambo ryawe. Mwami Yesu, fasha ubwoko bwawe abumvise ijambo ryawe muri aka kanya. Sinzi icyo usaba buri wese, sinzi umuntu uteze amatwi cyangwa se kumva ijambo ryawe, icyo uri kumusaba muri iyi minsi ni ukizi nawe mubiziranyeho. Ariko ndasabye kugira ngo ushoboze abantu uri gusaba ibyo bakora mwami, kugira ngo babashe kumvira batabasha gushyira mu bwenge bwabo byanze bikunze, ahubwo bumvire gusa hanyuma bategereze igitangaza mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.